turabasoje nshuti bakunze ba BTN muri aka kanya mwongeye kuganira na Shangazi Jane kuri kamera za TV BTN muri kumwe turi kumwe rero n'umutumirwa bakwibwira abadukurikiye nitwa Twagirimana Laurence Jeremy yego arakoze cyane rero tugiye kuganira ku kiganiro cy'umuryango uko musanzwe mubimenyereye kuri tuzubake cyangwa se tureba uburyo twazubaka twazihuza twarebera hamwe tukareba uburyo umuryango nyarwanda wakongera ugasubirana icyanga icyanga cy'umuryango niyo mpamvu rero twaje hano turahahora turahaguma mpaka mirere na mirere kugeza igihe umuryango nyarwanda wongeye ukumva icyanga cy'urukundo umugabo akumva icyanga cy'umugore umugore akumva icyanga cy'umugabo abana bakumva icyanga cy'ababyeyi uwo ni wa muryango tuje kongera kubaka tuje kongera gusana tuje kongera gusigasira gusubiza ireme rero nshuti bakunzi badukurikiye mu bice bitandukanye by'igihugu abari mu majyaruguru abari mu majyepfo ndetse iburasirazuba n'iburengera bwaryo tutibagiwe n'umujyi wa Kigali namwe turabasuhuje cyane mugira amahoro mugira impagarike n'ubugingo rero tugiye kuza kuganira twongere turebe uburyo twubaka izo ngo zacu mwari mumaze iminsi mutatubona twarimo twibaza kubihari turimo dutekereza nk'ababyeyi turimo tureba ibiri hirya no hino ibirimo gucika hirya no hino nyaboneka nimwongere mugaruke twongere duce akaboge twicare ku gicumbi cy'umuco ducoce amagambo hariya hirya aho ikambere aho mu rugo turebe wa mugore n'umugabo turebe ibyo baganiraga turebe bwa bwuzuzanye turebe bwa buringanire twongere tuvuge ngo ese koko umuryango mwiza ni ijuru rito cyangwa se urugo rwiza ni ishema ry'igihugu reka rero twumve indirimbo imwe y'ibikomere hari ibikomere by'umuryango hari ibikomere by'urushako hari ibikomere by'urubyaro hari ibikomere bantu mufite ibikomere turongeye guhura na Shangazi Jane kugira ngo turebe uburyo tubyomorana turebe uburyo tuganira untyaze ngutyaze ngusengere unsengere maze hasigaye twongere twubake umuryango nyarwanda batuye ako karirimbo rero abari hirya no hino abatangiye guhamagara bari muri Rusizi mwese ndabasuhuje pita namwe ndabasuhuje cyane n'abandi mwaza gukomeza kudukurikira yaba ari kuri WhatsApp cyangwa se kuri message isanzwe cyangwa se ukeneye na nimero de telefone waduhamagara kuri 0780594479 ni karibu kuri BTN Tredina ku bihanga bw'ibyuma twari kumwe twumva Murwanashyaka Faustin yarakoze kuririmbira indirimbo nziza cyane ndayikunda inkora ku mutima ngo hari ibikomere bitagaragara hari ibikomere by'urushako hari ibikomere by'urubyaro hari ibikomere by'imiryango cyangwa se by'amateka amateka byaho tuvuka ngo aya marira atagaragara ngo Yesu turagukeneye tuje kuganira ku muryango hari byinshi bimaze iminsi biri hirya no hino biri mu muryango harimo impfu za hato na hato kubashakanye harimo abagabo bica abagore hari abagore bica abagabo birababaje ibi bintu abantu tubirebesha amaso abiri ariko ntabwo bikwiriye tukwiriye kubihagurukira twabishakira umuti wowe uturanye niwo muntu ufite amakimbirane ukamwegera nibyo tuje nta kindi ntabwo turi bujye kureba umuryango Shangazi Jane birashoboka ko wenda ari iryo zina namenyekanyeho mu biganiro by'imiryango bitandukanye ariko si uko mbivuga ahubwo nuko bimba ku mutima numva wabigira ibyawe rero we mubyeyi uri hirya aho ngaho nawe mugabo wabigira ibyawe noneho tugafatikanya kubaka uyu muryango mu bice bitandukanye by'igihugu rero ntabwo kugeza ku mbago z'igihugu ntabwo turi buvuge ngo aka karere ngo uyu murenge ngo uyu mudugudu tubigira ibyacu tubigira ibyacu muri wa mugoroba w'umuryango twicare turebe indangagaciro na kirazira turebe umugore w'uyu munsi mu iterambere turebe umugabo w'uyu munsi mu iterambere noneho tuze guhuza amakuru tuvuge ngo ese ni buhe buryo umuryango ushobora kubaho utekanye ese ni ukubera iki abantu bashaka n'abakuze intego y'uyu munsi abantu iyo bashakanye bakuze barubahana baraganira basenyera umugozi umwe barabyara bakarera ba bana bombi sibyo nibyo bagasazana cyangwa se umwe yabagize gutya kuwe mu mubiri nibyo ahubwo isezerano rivuga ko bazatandukanywa n'urupfu cyangwa yisagarutse urakoze cyane yirimye rero tuje kureba uyu munsi umuryango w'uyu munsi uko uhagaze ariko twumva n'ibikuba biri hirya no hino birimo yewe no gutakaza kw'abantu bamwe na bamwe nge birambabaza iyo numvise umugore irunaka
ushwe n'umugabo ushwe n'umugabo iyo numvise umugabo wishe umugore ukibaza izo mbaraga koko uwo mwanzi yo satani icyo kintu kiza kikirukana ubumuntu muri wowe kikazana mu mwuka wa seki bwo kwica uwo mwashakanye abari mizindi mbaraga n'izindi mbaraga abahanga mu by'ubushakashatsi bagaragaje yuko ububwicanyi buturuka kuri genocide abandi bati n'ubukene abandi bati n'urwango abantu ntibagikundana abandi bati umuntu bwara batorotse abantu babaye inyamaswa abantu twabaye inyamaswa dute ariko umuntu yakwibaza niba ubwicanyi bw'abantu bo mu muryango umugore yica umugabo umugabo akica umugore niba wenda ari igihe cy'uko amakuru arihuta kurenza mbere cyangwa se na mbere niko byari bimeze wenda makuru ntatangwe yego icyo umuntu yakwibaza kikaba ari nk'icyorezo cyaraje kimeze nk'icyorezo kujya kumva ngo ibonaka umuntu yishe undi umugore yishe umugabo yego icyo gihe nkunda kwibaza na mbere byabagaho kuriya wenda makuru ntahererekanywe cyangwa se ni ikindi kindi icyorezo niyo mpamvu baje nk'umutumirwa kugira ngo turebere hamwe turebe ngo umuryango tujye gusigasira uyu munsi turahera hihe mu by'ukuri ntabwo nemeranya n'umuntu uvuga ngo ni ubukene kuko ubukene bwabaye ntabwo buje uyu munsi kandi ntabwo abantu twese turi buze gukira ariko icyo turi burebe kurusha ibindi byose ni ubumuntu ubumuntu umuntu yubatswe n'ubumuntu umuntu yafite ubumuntu agira urukundo umuntu yagize urukundo arubaha umuntu yayubaha aratinya ariko shangaza kira iki cy'urukundo cyo cy'urukundo turaza kukigeraho yego ariko n'urukundo tutaragera ku rukundo reka turebe urukundo niba ari na ngombwa cyane kuko hari n'igihe gihe nawe dushobora no kubana nta n'urukundo ruhari ariko tukabana dukurikije uko tugomba kubana bahise no gukurikiza ahubwo niba abantu babana nyine batizeranye nyine bakabana gutyo kuri pigu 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 yitse wabana n'umuntu ntarukundo eh mudaho ya mukabana nazi uhure n'abantu mu modoka ntimugendana hari ubwo mugenda mutongana tuti bakunzi ba BTN TV mukomeje gukurikira ikiganiro cy'umuryango twubaka ingo tuzubake turebera hamwe ibibazo biri hirya no hino mu miryango mu bice bitandukanye introduction tugiye gukora n'ukurezima kubera ko ni umunsi wa mbere turebera hamwe ibibazo biri mu muryango umuryango ugizwe n'iki umuryango ugizwe n'umugore n'umugabo ndetse n'abana tugiye kureba ntabwo turi bubifate byombi tuzagenda tucaguramo bike bike byose ariko bije kubaka wa muryango yego ariko hera ku mugore n'umugabo niho twahereye n'ubundi ushyizemo n'abana ariko ibikibazo hantu kiri yes iyo ba wa mugabo yishe umugore ingaruka ziza kubana yego iyo wa mugore yishe umugabo ingaruka ziza kubana aba bana bari kuba victime y'ibibazo by'ababyeyi ariko nanone niyo mpamvu duhagurutse kugira ngo dufatanyirize hamwe turatanga n'uyu murongo murajya mukomeza kuduha ibitekerezo turebere hamwe ese koko niki twakora yego kugira ngo ubwicanyi buhagarare n'inzego z'ibanze nazo tuzajya tugenda tuganira tureba kuko tuzatugera no kuri tele tuganire n'abantu bafitanye amakimbirane abo bantu bafitanye amakimbirane turebe ngo niki bapfa niki bapfa kiruta ibyo bapfana niki mwabonye aho umuntu wabyaranye n'undi yashakanye n'undi babyarana n'undi bararyamana bararyamana barabyara ariko nyuma yo kuzabona ibyiza by'urubyaro ibyiza by'umuryango bibyaye kwicana umwavugije undi buzima buzima mu basoma bibiliya nange ndi umusomyi wa bibiliya bibiliya ivuga yuko umuryango wa mbere wabayeho ku isi wari uw'abantu bane uwa mbere yari adamu wa kabiri umugore we eva yego uwa gatatu umuhungu wabo w'imfura witwaga kayini uwa kane abeli murumuna we yego niko birivuga none umunsi umwe kayini yica abeli kayini yica abeli no gupfa ntibari bazi icyo aricyo bagiye kubona abantu umuntu aguye hasi abona ntiyongeye kunyeganyega baravuga bati se ibi bintu barabika mu nzu ntabwo bagiye kujugunya barabika ubwo rero umuryango wagize inzitizi imbere na mbere ugitangira watangiranye n'inzitizi na n'uyu munsi inzitizi twiga ku buryo twazikumira cyangwa se twazirwanya ntabwo ari ikintu gishya ni ikintu cya kera yego ahubwo se
niyo mpamvu wavuze ngo urukundo mbansa nkaho mu rezimye gato kuko urukundo wenda haraho turi bugere tukaruzanamo ariko ubu akakanya nari ngo hayo rugero nti iyo wicaye muri BC igi cyangwa ubu abantu mwicaranya rwo mugende rwo bamukundana ariko buriya mu muco ntabwo turi bujye kure y'umuco wacu umuco w'abanyarwanda urakoze cyane Jeremy iyo wajyaga mu bandi ikiranga umuntu ufite umuco nuko udasanze ibyo usanze ntabwo usanza ibyo usanze ubundi umuntu yajyaga mu bandi agahisha n'ingeso ze ahubwo rwose abana kabatete ure marayika mwaramutseho mwaramutsiragu mwiriwe neza mwiriwe ibyo zari urukundo bisaba ariko buryo hari abantu babarariwe urukundo rwarakamutse muri bo anamusuza akakwihorera afite ibikomere icyo ni ikindi yego ari yaba afite ibikomere afite ibikomere ni ukuvuga ngo rero urukundo rwakagombye kutura erega turemanywe turemenye mu rukundo niwe washatse kujya hari ibintu bitatu turi buganire ku muryango yego hari ubwo tuzaza tuganire ku ijambo ry'Imana ubwo turi gukira mu bintu mu byiciro hari nubwo tuzaza tuganire kuri politiki kuri genda yego sibyo turebe ubwuzuzanye mu muryango ariko none ubu ngubu turi kureba ku muco uriya muntu uriya mugore n'uriya mugabo barabishakanye burya gushakana bashakanye badakundana komeza ndakubajije kwambwiye uti hari igihe abantu babana badakundana yego bashakanye badakundana bashobora kuba bakundana cyangwa badakundana njyewe mbona burya ngo ibijya gushya birashyuha mbere yo mushaka habanza kubaho urukundo umwe akarambagiza undi yego akamurambagiza bagapanda bagapanda bakazamuka umwe yarara atumvise undi umutima ukaba ugaca yego kugeza igihe bumvikaniye ariho abashobora kwihangana urukundo rwabo bakarujira bakavuga reka turutware mu muco rwose tuzasabe bafata irembo dushyingiranwe imbere y'amategeko n'imbere y'Imana byiza cyane bakabikora bikagenda neza yego kuko abantu ko abantu babana ngo ntazi bana zitabura gukomana nyamahembe hari abagenda bajya kure ibibazo biza hagati yabo bikabarusha imbaraga bikagenda bibatandukanye ikibi kikaganza icyiza kandi njye nkumva ikibi kitakagombye kuganza icyiza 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 cyakomeza kikadomina hagati y'aba bantu bashakanye yego noneho rero bashakanye bafite urukundo bafite urukundo ariko urukundo burya ni urwihangana reka nongere subire inyuma urukundo nkabona ari urugira imbabazi urukundo nkabona ari Ntirwirarira rukora ibiteye isoni yego ntirushaka ibyarwo niko biri niko biri ntirushaka ibyarwo yego rwishimira urukundo rwishimira yego kuri icyo nshaka kuvuga utanze urugero rw'abantu bashakanye bakundanye ariko hari n'abashakana badakundana umuntu akakureba akavuga ati uriya mukobwa afite umutungo uriya musore afite umutungo agashaka uburyo yakugaragariza urukundo ariko se rwaruhari aho nta ruhari kandi ibyo ngibyo uziko nabyo biriho muri make urashaka kugaragaza ko inkundo z'uyu munsi zose atari inkundo ingo zose zubakwa ntabwo zose ziba zubatswe n'urukundo yego hari zubakwa kubera imitungo hari umukobwa ushobora kuza ashaka umugore ashaka imitungo hari n'umusore ushobora kuza ashaka ashobora kwiyubaka akubaka ubushobozi bwe akubaka inzu nziza akayishyira hariya miliyoni 50 umwana w'umukobwa akayibara gutya akavuga ati sindabona umuntu wo mu muryango wacu watunze miliyoni 25 yego reka nzaze kuri iriya nzu agatangira kwandikira ati amakuru kisheri amakuru ki nakurose nakweretswe iki n'ibiki bikazamukira aho ngaho urwo rukundo urwo ni urukundo oya kandi urwo rugo rukazaba yego bakanabyara ariko umwe afite target siko bimeze se none se Jeremy ukabona ibyo bintu aribyo birimo gukurura ubwicanyi hari igihe abo baticana yego ariko akareya divorce kugira ngo abone ya mafaranga muze kubigabana mu bugabane kwagira ngo agasuzuguru agatangira mu rugo nyenda urumva ashaka impamvu agatangira kujya ataha nijoro cyane sibyo kugeza igihe impamvu izagaragara amahane ati burazindambiwa kugasuzugura urwo rutoto rwawe umazaho nibyo bagatangira aha bakabiga seko nka keza nshuti bakunzi b'ikiganiro cy'umuryango tuzubake turimo turarebera hamwe njyewe ndi ku ruhande rumwe mvuga ko abantu benshi bashakana bakundanye bagashakana bakabana bakabyarana bakaryamana
bagasangira bakarya byose bikagenda bikaba rya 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 kugeza igihe babantu bubasenyeye umugozi umwe none Jeremy we aravuga ati nge nazanye yo ndi ruhande yego ati ntabwo bintu byose shangazi abari urukundo atahubwo harabashakana bashaka imitungo ndetse na babantu ntibanicane cyangwa ngo batandukane ariko bagakomeza gucungana kugeza igihe bazakora divorce bya bintu bakabigabana cyane Kumurongo wacu rero turi kumwe n'abantu bakomeje kutwandikira ndetse n'abaduhamagara wahamagara kuri 0785947079 kugira ngo ibintu biryoha bisangiwe burya harimo ibyo kurya harimo ibiganiro harimo abakomeje kutwandikira hano ati ikiganiro cyanyu kije gikenewe twari twarakubuze uyu munsi muri kumwe n'abakunzi banyu mu karere ka Huye uyalo Alo? Mwiriweho neza? Mwakurikiye ikiganiro kuri BTN cy'umuryango? Yego. Yego, muri bande muherereye he? Yego yego, muherereye Vidaste. Ikiganiro wumvise kimeze gute ni ihe nama watanga cy'umuryango wakurikiye? Ibi bintu bikomeje kuba hirya no hino by'abashakanye bakomeje kwicana murabona bituruka kuki kusabira kerwa nyine no byinshi cyane ndabona bivuye bigeze mwaravuka yambara ubusa kere bavuka bambara bakicwiza umwaravuka yambaye ubusa urabona hari umuntu uvuka yambaye Vedaste oya ariko umuco mbere aba urebye abatwanjirije bavugaga bambara bakikwiza ugende nk'uko ababyeyi nyine bacu none Vedaste ntaguciye mu buryo uvuga ibyo bintu byo kuba umwari atikwiza bishobora kubyara kuba yahasiga ubuzima kubera babona ikigeze ibyo abana babyiruka bareba ku mateleviziyo imbuga nkoranyambaga iki bira mu bwonko ugasanga ndetse ugasanga yagera mu rugo bitewe na ya myumvire n'iki n'ibyo abona hirya no hino ugasanga ntawashije kugira ese umukobwa azabyiruka ajya ku mazi azabyiruka ajya runaka n'ubundi ejo nabona amafaranga ntago azasenyera umugozi umwe azaga afata amafaranga uvuze ngo ndajya ku mazi ndagira gute bugaruke mwafite ibyo mu mutwe nyine mbese wowe uraganisha yuko abantu batishaka kurambura amaboko ahubwo babyuka bambaye utumini bajya ku mazi bajya kuryoshya ubuzima urebye nyine aho bigeze kuri iki gihe usanga abantu bakunda kwihisha nyine urakoze cyane Vedaste umugore n'umugabo bahuye ari babiri ashaka kugira ngo wenda yirye y'imari agire icyo agiraho agahura na wa wundi wemenyereye kwirira ubutumwa gutyo ntabwo bahuza yego kuko urugero nkange ibyo byambayeho nta nubwo ari na kera kandi nawe uranzi sinzi ahubwo natunguwe mbona ukorera kuri televiziyo byagenze bite se nshuti yanjye byakugendekeye gute kandi byambayeho nk'ibyo arafahura arariba n'amafaranga kandi nabwo usanga tuzayubakisha yo ihangane pole sana mwaje kumvikana kuganira biranga wamubonye yambaye neza yambaye mini nuko we ikintu cyanyisha mu mutwe ni ukugendera mu bigare by'abandi bagore b'iki gihe ibi bintu byaje ngo basengera mu bintu by'ibyumba ngo ibintu ngo byo mu butayu bakigira ibintu by'ubutsiko biriya bintu rwose birangiza birimo birangiza abantu kubera ko aragenda akamubwira ngo ntango umugabo wawe ngo tukweretswe ngo arimo ngo ari mu mafaranga nyine ugasanga yatashye yajya babahanuzi b'ibinyoma yo mane yanjye reka abantu birasabwa gushishoza ni ukuri hangana yagusigiye abana bangahe n'umwana umwe ariko ko n'ubu ngubu ari muri gereza arafunze kubera ko nakoreje raporo njya kubwira abayobozi ko nabuze umuntu uri kutagenda nyibye yego bibuza kumushakisha bafata nyine nta kundi ariko mbona ari byo ko iki gihe habaho ibishuko byinshi kandi yatabyitondeye usanga bimwe bimwangiza kandi burya yahubutse usanga mutumvikana iyo mutwiciye ngo muganire mushingire umugozi umwe umwana arangana iki ihangane cyane rwose kandi ni ukuri komera shikama ni ukuri
uje umusura rega yarakubyariye uzaje umusura rwose no kuri gereza aya ndagerageza ubwo ndebe ko yatakwera umwana ariko kubera umwana ariko oya so kubera umwana n'imbabazi zive ku mutima nange uraza kunyandikira uma adresse tuzaganira Ego ya ndi umukara ndakwibutse urakoze cyane reka tuza nakwibutse rwose ihangane Vedasi arakoze cyane ati nange byambayeho ati nokuri umugore namushatse neza nta kibazo atari ko rwose tuza guhura n'ikibazo cy'ibigare by'abanyamasengesho ati cy'ubuhanuzi bamubwira ngo iki aramuhanurira bati hari ibintu tuboye Imana twereke yego drone mugabo ari gusambana kumana yani abo bahanuzi b'ibinyoma nyamara mwitonde kuko namwe muri kugira uruhare mu gusenya ingo z'abantu mwitonde rega niba umugabo asambanye ubwo se kwa senya urugo akaba ataye umwana akaba atwaye ibintu akaba ari muri gereza arungutse ejo kandi mu kiganiro twarigiranye ngira ngo nawe wari uhari twari turimo kutubaza abadamu iyo umugabo iyo umuntu aje akakubwira agatangira kukubwira amakuru y'umugabo wawe atari meza yego kayakirwa mutega amatwi ukirengagiza amagambo kandi wenda uri umukristo ukirengagiza yuko bibiri ivuga yuko kugira ngo ayo macakubira ze mwisi ngo umugore yaganiriye ni nagakoko runaka yego agatega amatwi birababaje cyane icyo kiganiro inama natanga ku miryango inama wenda ntoya reka turaje reka twumve n'uyu noneho tugaruke mu kiganiro ubi hallo hallo mwiriwe neza muraho neza amakuru ni meza gabanya radio televiziyo yawe ntabwo twakumvikana yego witwa nde muherereye he nitwa Habimana Bonaventure yego nitwa Habimana Bonaventure yego ntuye mu murenge wa Bumbogo yego akagari Kangara yego Bonaventure mu mudugudu wa Ruhinga ikiganiro wagikurikiye nagikurikiye cy'umuryango rwose wowe bimeze neza mu rugo njye bimeze neza nta kibazo Imana ishimwe ihabwe icyubahiro ahubwo icyo nifuzaga nuko mwashaka uburyo nibura mwazajya mugishyira mu masaha ya kare nibura kugira ngo abantu bose bacyumve nkasangahe nibura nka saa tatu niho abantu bose nibaba batarajya gahunda ni saa yine ku cyumweru kugeza saa sita ku wa kabiri ni saa tanu kugeza saa saba kugira ngo noneho twimbike twinjire no mu mabanga y'abakuze saa saba saa sita kuko twaje gusanga harimo abantu rwose batubahiriza gahunda za hariya turebe niba ari n'ikibazo koko cy'imirire nabwo turebe ukuntu abantu bashobora kureba ibyo bisunga bakarya ariko abantu benshi tuzaganira kuva saa yine ku cyumweru kugeza saa sita no kuva saa saba kugeza kuva saa tanu kugeza saa saba kuwa kabiri rwose tuzabisaba twumve ubuyobozi bwa PTN ko butwemerera ko bwakugizaho imbere gato hose ibiganiro bibe saa yine niyihe nama watanga ku kiganiro waba ukurikiye mu kanya njyewe rero icyo ndi kubona kiri gusenya ingo kigapima n'abantu bicana njyewe ndabona impamvu ibitera ni uko umuco waratakaye yego kubera ko urabona kera umusore yaragendaga kubaka inzu akayishyira hariya yarangiza akajya kurambagiza umukobwa nta kindi kintu amuciyeho ashaka kubaka yego naho iki gihe rero kandi akarambagiza uwaje ndetse banegeranye muri make bose baziranye yego iwabo w'umukobwa bakaba bazi iwabo w'umuhungu iwabo w'umuhungu bakaba bazi iwabo w'umukobwa none ubu umusore aragenda kubera n'imibereho iri hanze aha mibi akagenda areba iwabo w'umukobwa yahura n'umukobwa mu nzira agahita amubwira ngo ndagukunda cyangwa kuri interineti
cyangwa kuri internet yabonye rero yabonye wabo w'umukobwa bafite imodoka agahita yumva aho ngaho yazahagwa akazumva kazahagura za miliyoni yego noneho bikarangira wa mukobwa ugasanga kubera ko bataziranye ni wa mukobwa wabyirutse nta yindi mirimo ashoboye none ibyo bintu ukabona ko bishobora kugira uruhare muri uku kwicana kw'abashakanye biricana kuko njyewe niba nkuzanye uri umukobwa yego noneho nakugeza mu rugo ugenda ni amafaranga nashakaga agendurana yazanye urumva yego noneho niba ngize icyo mvuga ndi umuntu w'umugabo nawe uri umukobwa uravuga ngo umenye ko nabwiye iwacu ufite amafaranga ubwo rero agasuzuguro kagahera aho ngaho yego umwe ugasanga rero niba umwe adashoboye kwihangana niba njye ndi umugabo ndashoboye kwihangana ngo nakuzanye ufite amafaranga yego navuga ngo genda iwanjye noneho rero nawe umukobwa gendana na banza byikubye wi alo aha ntabwo tubashije kumvikana arimo aragaragaza ko abantu bagomba kongera gusubira ku muco ngo bakagenda bakarambagiza akaza no muranga yego akaza no muranga uramuzi muranga ndamuzi muranga wabuze umuranga yaheze mwanya umuranga yari umuntu uhuza yabaga hagati y'umukwe n'umugeni yego akavuga amateka meza cyangwa se mabi yaho umusore cyangwa se umukobwa agiye gushaka akabakazaje amakuru yose akayabaha noneho kugeza igihe ubukwe buzajya kuba amakuru ya wa muryango bashatsemo yose bayaza urakoze cyane niyo mpamvu twaje hano kugira ngo twongere tugarure umuryango wongere tusigasire turebe yuko wakongera ukisubizamo imbaraga uko abatandukanye ku buriri bamaze gusepara abirwa bashwana baryana batongana bongere bareba n'amaso y'imbabazi basabane imbabazi buryo umuntu yakosheje arabimenye noneho bongere bumve icyanga cy'umugabo undi yumve icyanga cy'umugore undi yumve icyanga cy'umuryango abo nibabana Yeremiya uravuga uti bariya abantu uriya muranga yazaga guhuza umugeni n'umukwe kandi barebaga ku bintu bitandukanye barebaga ko umuryango utigeze umena amaraso ndabeshya iyo wabaga wishe aba bantu barimo kwicana bari gusiga umurage mubi mu muryango barasiga umurage mubi mu bana kuko bariya abana ibintu bizakura umuryango urakura bazahura n'ingaruka zikomeye bazajya kujya gusaba nihazaho uwo muco niwo tugiye kongera gukereya kugira ngo ugaruke batariko se ko hari ahantu wabo bamenye amaraso bakurayo umugeni icyo cyo kumena amaraso harimo kwiba harimo kumena amaraso icya mbere baravuga bati nyirasenge yarashatse arubaka yego bakuru be uwo mukobwa barashatse barubatse yego noneho basaza be barashatse barubatse bagahinzira wa mukobwa wundi naho gashaka naho gashaka ariko iyo babaga baragiye bikoze cyangwa se yaragiye yikozayo aragaruka bakuru we bikozeje baragaruka ati mu rugo hari ibisho bazikwiye iti batatu bikaba birapfuye umugeni ntabakigiye umuhanzi umwe yararemye ngo ramba ngo rambagiza ngo ramba uriya ngo rambagiza ufite umuranga areka kateye ndikira nini bivuga ngo reka kateye ngo kume ngo ntukarebe ikimero urumva ngo ubere amababa yego banza urebe n'uwo muco uwo muntu uzanye afite umuco w'abantu avutse aturutse mu bantu bafite umuco nk'uko wavuze utireba ko abo bantu badafite umuziro aha hari ibintu rero abantu benshi dufata tugakayirana tukavuga ngo kiriziya yakwiye kirazira hari imigani yashaje ari naho ubwo buhanuzi buturuka yego ariko ni gute ariko kibazo ahantu kiri uravuga uti umuranga umuranga araza gusaba umwana iwabo kwa se na nyina araza gusaba umwana kwa nyina senge Yeremiya uwo muco niwo dushaka kugira ngo dusigasire turebe kongera twagira ibyo dukuramo bizagira umumaro nkaba mboneyeho no gusuhuza groupe iwacu mu muryango bariyizi ba Claudine Rwamagana turabasuhuje ndetse na Rugamba nawe turagusuhuje tugasuhuza abantu batandukanye harimo Emmy mu karere ka Huye turabasuhuje abo n'abantu dufite ku rubuga batandukanye birwa basigasira umuryango bashaka ingamba ndetse n'uburyo umuryango watekana yego turasuhuza mama Fabrice Norvège nawe turagusuhuje
turasuhuza abantu benshi bari hariya ku rubuga na Jonathan turamusuhuje ubwivuze mama Fabrice bwo ninde ni umudamu wawe urakoze cyane yego ariko urumva hano ushinze umwotso twari ubwo nyene turasuhuza abantu benshi batandukanye turasuhuza Jean-Pierre Rutsiro turasuhuza dufite abantu baduhagarariye bahagarariye umuryango mu bice bitandukanye kuri ruriya rubuga bakomeza kugenda bavuga bati nyaboneka turasuhuza Victoire Ruhango nawe turagusuhuje tugira imana turasuhuza Bugesera dufite yo wo bita Etienne nawe turagusuhuje ndetse nabandi bose nabahobedi gatorana nawe turagusuhuje ibiboneye abantu mwese turi kumwe turabasuhuje dusuhuje meya wa karere ka Nyabihu nawe akunda umuryango nakunze kubona kenshi nagiye mpagera nkahasura ugasanga araganiriza abagore ndamusuhuje cyane ndetse n'abakozi b'akarere ka Nyabihu ndasuhuza Life Progress Corner organization ni umuryango nanjye mbamo nawo wo kurwanya amakimbirane mu miryango ndetse n'igwinyira ry'abana mwese ndabasuhuje mu bice bitandukanye rabani ndabasuhuje mugira amahoro y'Imana ariko nanone twongere dushyiremo imbaraga ndetse n'agatege aho dutuye aho mu midugudu aho kwisibo aho mu kagari aho mu murenge nyaboneka uwo muturanyi utaryama ngo asinzire aho hantu umva bari muri vurugufuruga buri munsi aho hantu burega abantu babana nabi urabareba ijisho ryabo uraribona abantu babana neza nabo urabareba ijisho ryabo uraribona abantu begereye abantu ababyeyi babo bicanye umwe akicundi undi akafungwa agahanwa n'amategeko cyangwa se akaba gikurikiranwa n'amategeko abo bana ni mubegere cyane ni mubegere kuko bahuye n'ihungabana aho umuntu afata umwana umubyeyi we abana baraho b'imyaka ibiri b'imyaka itanu b'imyaka irindwi basobanura uburyo ise yafashe umuhoro agatemanye akamushyira mu ndobo bintera ubwoba ni mubegere mubahumurize mubaganirize ntabwo turi buvuge ngo isi irashaje kuko turacyayiriho nubwo bimeze bityo ariko turacyafite imbaraga n'ibyiringiro uko mfite uyu mutwaro nawe ugiriye umutwaro bifate nk'ibyawe na Jeremia abigira uwo mutwaro twese twituze hano kuri BTN kuwa kabiri ku cyumweru kuva saa yine kugeza saa sita kuwa kabiri ni kuva saa tanu kugeza saa saba turebere hamwe uburyo twakubaka umuryango nyarwanda turashaka kugira ngo turebe mu turere 30 uburyo twashyiraho abantu batandukanye turebe se koko aba bantu turabita baki twabita abasigasira muryango twabita umuryango mwiza uhamye twabita bazubake aho batuye noneho tubahurize hamwe babantu bafitanye amakimbirane tujye tuganira nabo niba koko ari kubukene tubigisha imirimo bakora uzi gukora amavuta uzi gukora amasabune uzi gukora dufite abazi gukora ibihumyo dufite abazi gukora ibintu bitandukanye tubereke tutiri mugende hariya mwige abazi guhinga abana aho kugira ngo bafate umwanya wo gukora bafate umwanya ukushwana n'tuzasanga biterwa n'ubushomeri nabyo tuzabigisha imirimo tuzabigisha kwihangira imirimo yego ibyo ngibyo uzi ko tubishoboye urakoze cyane n'tuzasanga ubwo bushomeri nyine bubyara ubukene n'tuzasanga ari umurengwe rega dufite amahoro ntabwo twabura kubivuga igihugu gifite amahoro tuzayasinda ntabwo ndi buve na hano ntashimiye ubuyobozi bwacu ndetse n'intore zirusha intambwe ntabwo nshobora kuvuga kabiri gatatu namushimiye perezida wacu Paul Kagame nawe Imana imuhe umugisha kuko aya mahoro turimo ugakora ikiganiro aya masaha abanyarwanda bakagukurikira bakarazwa ishinga n'ibiri kubaho hari abahazi basinze amahoro bakarara basinda hanze ahangaha bagenda bajya gukomanga mu rukerera hari abantu babuze ibyo kurya niwafashe utwo dufaranga ngo mugabane ho musangire ubundi umunyarwanda yarangwaga n'urukundo kwitanga akitangira abandi umunyarwanda yarangwaga n'ubumuntu agatera intambwe akagira aho agera none uyu munsi rero ndabona igikwiriye ari ukuza hano tukaganira ari ukubasanga aho mutuye tukaganira ari ugufatanyiriza hamwe tukaganira tukarebera hamwe uburyo umuryango twakongera tukawubaka nahoze ndeba buriya ushobora no kureba abo baturanyi wenda ukabona bafitanye amakimbirane ugahamagara nk'umwe muri bo ukamubaza wenda ayo makimbirane aturuka ugasanga ni bwa bukene uri nk'umugabo n'urugero ukamugira inama ukanamufasha kuva muri bwa bukene ukabukoza akazi gakomeye cyane ukabukoza igikorwa gikomeye cyane cyo guhosha aya makimbirane mwituze nta n'induru nta oya niba nashaka ko duhosha amakimbirane Yeremi twere ko bijya kure dufite abasaza b'inararibonye munyankindi dufite ba muvunyi
tugiye gufata abasaza tumuvuge ngo aba nabo iburasirazuba aba nabo iburengerazuba aba nabo amajyepfo aba nabo amajyaruguru aba n'umujyi wa Kigali twiceze babantu bari mu makimbirane tugomba kubigira ibyacu abavuza mpundu nabo nibaze abo ni bababyeyi b'ingori b'inararibonye turabafite ndabasuhujaho muri hose ubwiza bw'u Rwanda barahita biyumva bitwa ubwiza bw'u Rwanda noneho twicare tuvuge ngo ese aba bantu bavuye aha bakaza aha bagiye tugiye guhuza umuco yewe ariko uwo muco ugendane n'iterambere tubwire umugabo abwirwe uburyo iyo abagabo bazamuye kuboko gakubita umugore burya kwitwa umugabo byasaga nk'ibigabanyo bara kera mu muco wa Kinyarwanda hari ibyaha wakoraga bakaguhana bakagushyira mu kato bakanakunenga bakagushyira mu kato kugushyira mu kato hari igihe byabaga mu buryo bunyuranye hari igihe bakwamburaga isuka abandi mu gihe bagiye guhinga wowe ukajya mu kimwaro ukajya kwihisha ukajya kwihisha mu gihe abandi barimo guhinga ukajya kwihisha mu gikari ukabura ibyo ukora igihe kikazagera wa muryango ukongera ugaterana bakagukura mu kimwaro ugatanga icyiru hanyuma bakongera bakaguhereza ku mugaragaro isuka ukongera ugasubira mu bandi bantu yego hari ukubise umugore wakubyariye hari ibintu njya ndeba bikantera isoni n'agahinda bikumva bimbuza uburyo mbivuga ariko umuntu murashakanye irimo reka nkubwize ukuri kera muri hangana amasaha y'abakuze twayinjiye iyo abantu babaga bararyamanye kabone nubwo waba kuri hariya yarazaga akareba akabona bari kuguteragurana agaca hirya atari ko ati nimusigaho ijambo nimusigaho ryavugwaga n'umukuru buri wese arahindukira akareba akumva nimusigaho none abantu ntibashaka kumva ngo nimusigaho ubundi mwahitaga muhagarara avuga akamuvugira ati byagenze bite abantu bakavugira hasi nta kuvugira hejo haba basuka gukemura ikibazo ari ukuvuga nk'insande ukavugira mu birere buryo ikibazo cyawe rwose ushobora no kuvuga gacyo tuje wongorera uri bucyumva akacyumva cyangwa ugacicika wakubiswe iyo waga wakubise ubundi hari ibintu biranga umugabo kubona umugabo w'ikigwari akubita umugore akamutema ariko ijambo gukubita ubundi igihe niyo gukubita umugore ukamutema mwararyamanye ukumva umugore uburyohe bw'umugore ugafata umuhoro niba warugiye kubikora utaba ikigwara nituvuga gutya ariko nawe mu mudamu cyangwa umugore dukomere usyo dukome n'ingasire burya abagore kuko burya hari ikintu imana shangazi hari impano shangazi nagira ngo nkubwire hari impano imana yaduhaye reka dukomere usyo turwanye iryo hohotera sibyo ry'abagabo se nyine rikorerwa abadamu ni hohoterwa rikorerwa abagore ariko rikorerwa n'abagabo ariko rero nanone hari ikintu ngira ngo dukomere usyo n'ingasire ntabwo ntekereza yuko umuntu yicara burya ngo ahaguruka kuri tumuntu ruye oya hari ibintu abagabo bagomba kutumenya ubundi bitangira gute hari ibintu abagabo hari impano bitangira gute hari impano abagabo hari impano imana yaduhaye abagore ikintu cya mbere tuzi kuvuga mushobora gutangira ibintu gahoro bigasoza bibaye birebire yego hari nabo njya mbona bati nkubita kora kuri ribu urebe nkoraho umwari yavugiraga hasi icyo rero yacishaga make cya kibazo kirebana n'umuco reka tugendere ku muco dusubire ku gicumbi cy'umuco gute hari uburyo namwe bagabo muzamukana umugore mu bantu ubundi abantu bariheriraga bakajya hariya ariko se sheri wanjye kuko wa mugore we ubundi hari ibintu bibiri iyo umugabo yahamagaraga umugore yego mwizina aravuga ngo utarahiye koko Rosa we ngwino hano yavuga ngo iki umugabo wanyita gasheri madamu madamu akavuze mu izina habaye iki yazaga ameza atya ati ngwino hano ukicara yakubazaga wicaye ukicara hasi buryo iyo uvuze nawe akavuga mwese muraza iyo muzamutse imiriro iratekurana muri rukaka hakabamo ukaba ari ku bundi kubana no kubanza kumenya intege nke zawe ukamenya intege nke zanjye naba nzamutse ukambasha kumanuka ariko se nuzamuka nkazamuka birabyariki wa mugore rakabwirwa icyahamagariwe iyo yazamukaga nyine ubwo nawe urabyumva cyangwa se yaba arusha imbaraga umugabo nawe ukabyumva ikindi ariko si cyo gikenewe si cyo tuje kwimika uyu munsi iyo abantu babana yego baraganira bagatongana yego ubyemera se ndabyemera bagatongana kuko ntabwo ibintu byose babyumvikanaho kimwe bakaza kongera yari abantu ariko batekereza neza
bakaza kongera gutongana kukavaho bakongera bakaganira ariko nitugera ku kintu cyo kurwana harazamo bwa bunyamaswa umuntu kubita umugore ikintu kitwa gutekereza umugabo umugore kubita umugabo umugabo ufata umuhoro umugore agafata umuntu cyuma akica umwo babyaranye uwo muvumo urwo rubanza mu biganza byawe cyongera ngo hari ni uwo muvumo urwo rubanza mu biganza byawe kw'amaraso abo bana bawe wamitse cyo cyasha uwo muryango uvukamo nyoko wakonyeje wakubyaye iso wakureze mana yanjye erega buriya uriya mugabo ari umugabo uriya mugabo wishe umugore we cyangwa uriya mugore wishe umugabo ntekereza ko upfuye nabi cyane n'uriya wishe umuntu no upfuye nabi aba yaranapfuye mbere ariko ni gute kuvutsa umuntu ubuzima mwaryamanye ayo mahano se wamuretse niba mudashobokana ayo mahano akanyukwe niba ubona bitazashoboka ko mubana mutandukana mureke mutandukana urajye kwita we nanye umuntu ubwire ni ngo nzakwica numva ntaharara iryo jambo ni icyaha gihanerwa ariko kuvuga ngo nzakwica nase wahaguma nzakwica sha ariko nanone biterwa nuko umuzi ayo ngayo atari amagambo yo gukinisha aho rero by'ibintu byo kuvuga ngo twari dusanzwe nyine babana gutyo tubabona burya abantu bajya kwica niyo mpamvu tugomba ngo icya mbere ni iki ni amakuru yego burya ingo zifite amakimbirane aho mu cyaro aho mutuye aho mu mujyi baraziza ahubwo nuko bahora bavuga ngo nuko bahora ikibazo rero ziriya ngo kenshi zigira amakimbirane usanga atari nazo zivamo urwira bwicanyi ahubwo ujya kumva babandi batakekwaga iyo batakekwaga ngo umwihije undi aya burya kaba karimo ariko katagaragara turifuza rero umuryango mwiza wubakiye ku bumuntu wubakiye ku rukundo wubakiye mu gukora ndetse kandi mu gukora reka twashyira umuntu umwe nanone twongere twumve ibitekerezo aduhereza mwiriwe neza mwiriwe neza nitwa bande muherereye he Niyonzi Emmanuel yego muherereye he Niyonzi Alo ntabwo tubashije kumvikana oh ntabwo hari yumvaga sorry mwiriwe neza Alo mwiriwe neza shanga mwiriwe mwiriweho no kuri mwiriweho muri he muhe mwitwa bande muherereye he mwitwa Murenzi Inosa yego no kuri gabanya televiziyo yawe na cyane na kushatse kuva kare yego ariko noneho ngo ndakubonye nanjye mfite ibitekerezo kuri icyo kiganiro mufite yego mure icya mbere mu by'ukuri ibiriya bintu biterwa no kuba uburere bukeya nomero ya mbere yego uburere umuntu aba yarahuye nabwo bukeya icya kabiri giterwa yari amakimbirane aterwa n'ubukene abantu bakagenda yarashatse afite icyo akurikiye amafaranga cyangwa se ubuzima akabibura icya gatatu cyo mbona kiba kiba kiri ingenzi nacyo ni kugenda atazi umuntu ashatse aho ari we n'aho ari we yego icya kane ni ahantu bahurira kenshi ugasanga bagiye kubana badafite ibimenyetso urugero ari abantu bahurira mu kabari bagasindana umunsi wa mbere uwa kabiri urubyiruko rujya gushakana niko bimeze uwa gatatu kubera basangira inzoga bagahuza urugwiro ariko nazi imibereho bamara gushinga urugo umwe akibagirwa uko undi bahuriye mu kabari yagiye ukwe n'urukwe yego umugabo rero bya kera rya fuweri kaba ryaje imijyane kaba yongeye yabayeho wowe urabona ko bituruka urushaka aho bashakaniye ufasiboro ni umuranga ahantu bituruka bahurira ahantu hadakwiye nta n'umuranga bagahuza n'izo nzoga n'ibiyobyabwenge bakazageza igihe bakabana
hanyuma bakazananira kubera ko nubundi akajya muri bwa buzima yari arimo ari umusibateri yigenga kandi yamaze gufata umusingi wo kubaka urugo umwaka na mugenzi we akananirwa kubyihanganira kuko noneho yabonye umugenzuro ubundi atajya agakiba umugenzuro noneho niyo myitwarire y'ubukene yagerayo akabona ubuzima yakekaga siko bugenze yego bakabikiramo amakimbirane bakabipfa none murenzi ko hari abantu bagira batya bakicana ugasanga bafitanye abana batanu batandatu ugasanga bari bamaze rwose kuba amajigica ndetse n'ibikwerere ukibaza uburyo iyo mvu n'imvano yo kwicana ahantu byaturutse bikagushobira abo bantu bakuru rero kenshi mu by'ukuri ibintu ikintu cy'uburinganire yego ni cyiza ndanagishyigikiye ariko mu by'ukuri kera umugabo arakubita undi umugore umugore akamusubiza bakarwana nawe akamutera ingumi bakarwana none se wowe ukifuza ko yamureka kandi kera mu by'ukuri kera umugore yarakubitwaga akihangana agaca bugufi akamenya ko ari uguca bugufi none murenzi umuntu yagukubita ingumi ni wowe ntumusubize sinshyigikiye abagabo ko barwana abagabo ntabwo bakwiriye kurwana ntabwo ari byo kuko umubiri twese dufite umubiri umwe tuba amaraso amwe icyo nshatse kuvuga utabyumva ukundi yego umugabo kera batarashya iby'uburinganire cyangwa ngo abadamu babifate uburinganire babifate uko bitari uko babisobanura siko bari ko babifata yego umugabo ntagakwiriye gukubita umugore rwose urakoze cyane ariko kera byabagaho byabaho rero umugore akabasha no kwihangana ariko ubu bararwana kandi ntabwo ari umuco mwiza murenzi nawe aragiye ati bararwana ati rwose ati kera umugore yarakubitwaga atakihangana oya umuntu yakubitwa akihangana nta muco wo kurwana umugore ni mukuru umugabo ni mukuru bashakanye bakuze ni abantu bashakana ari abana ariko ikintu uwo mugabo avuze ntabwo ashyigikiye kurwana yego ahubwo icyo numvise ashyigikiye yuko umugore yacaga bugufi cyane kuko igihe yakubitwaga n'urushyi akanaceceka ntazi reka twakire n'uyu wiyalo muraho neza imana ishimwe ko twakiriye umubyeyi mwitwa bande muherereye yego narigize ngo ni umumama yego manwe ikarongi bimeze bite mwebwe ibi bintu turimo tuganiraho aho bimeze bite ikiganiro ni cyiza kiba gikeneye kandi mu by'ukuri tuba dukeneye abantu bafite ikiganiro cyiza nk'icyo ngicyo yego murakoze cyane ariko se mva kuri ubu ngubu ibintu kuba byariswe ko ari uburinganire abagore benshi barabiremereje gute ni byiza ku muntu ubyumva akabishyiramo akagira n'umurongo abinyuzamo yego ntabwo kwitwa ko ari ubwuzuzanye cyangwa uburinganire abenshi barabihuba babyitiranya yego ariko ababivanga nibo babizambya ugasanga sosiyete nyarwanda irangiritse bitari mu buryo bitari byiza ubona atari byiza nyine ko nk'urugero nkanjye nihereyeho n'ubu maze iminsi ibiri ndi kurara mu nzu ngenyine umugore yagiye he se manwe umugore amaze iminsi ibiri yagiye mu bukwe ariko ajya mu bukwe ku munsi twari twumvikanye wo kuba yajya mu bukwe arangije umunsi aburenzaho yarengejeho undi munsi we twari yari kujya mu bukwe ku munsi twavuganyeho yego uwo munsi twavuganyeho awurengaho ahubwo agenda akurikiyeho mbere yawo yagiye mbere yawo yego twari tugomba kugenda ku wa gatanu agenda ku wa kane yego agenda ku wa kane agusigira abana bangahe ko dufitanye abana babiri yego
kugeza ubu ngubu rero na n'uyu munsi narata. Iyo umuhamagaye se akubwira ngo iki? Ubwo kugeza ubu ngubu ndamuhamagara nafata telefone. None se iwabo ubwo buko yatashye yagiye mu miryango iwabo ni iwanyu ese n'umushitiye yamubwiye yuko agiye mu bukwe bwa mushutiwe yego noneho umuntu bajyanye mu bukwe asakumbwira ko amukeneye ko bajyana mu yego umudamu mugenzi we arimwemera ati ntibari n'intwererano umva niba umuntu agiye gushingira umwana wa mukuru we kandi akari we uhari umuhagarariye bavuga ko mujyana ata n'intwererano mugende bishyigikire cyane baragenda icyo gihe baraye batashye hashize icyumweru kumwe umugeni ajya gusura bajya gusura iwabo w'umusore nabwo asaba uruhushya ko bazajyana na wa mushyingira akamuherekeza bakajya kuramukanyirizwa hamwe n'abo babyeyi b'umusore none nshuti yanjye reka kugira ngo twihutishe ikiganiro uyu munsi wa none aya masaha tuvugana umudamu ntabwo aragaruka iminsi mwemeranyije yuko agendaho siwe yagiyeho none telefoni iri kuyihamagara ntirimo gucamo ntayifata ahantu yabaherereye urahazi ntabwo maze kuba naranze nyine ugashaka gutanga uburenganzira mu rugo ku bushake bw'umuntu njye niyo mpamvu byaneye kuvuga ati reka mureke agende ati bitazaba ibibazo kumubuza uburenganzira bwe ubwisanzure bwe mbega ugasa nkaho ejo ashobora kubyuriraho akavuga ngo ndamubangamiye njye rero ndumva wazihangana ukamuha ukazabariza ahantu aherereye ukazajyayo harya ngo agahanze amaguru agahanze iki mugenzi kagira gute wagahanze umugenzi kagira gute sinzi uko bawuca mu mugani umuntu ni nkaho bakavuze ngo umuntu wagiye umubaraje yego umubaraje njyewe ndumva ahubwo umuntu wagiye ndumva utabirebera gutyo ndumva wazagenda ugashakisha niba umuntu asize yego njyewe nyine ubwo kwihangana byanze bigeze mu masaha yine yego nyarukira kwa sayine z'umugoroba z'ijoro yego ndareba kunyarukira kwa mabukwe n'injoro kubabwira ikibazo ndangije mbibwira umwe mu muryango wabo babaza niba wenda nibo bashobora kuba bavuganye bakabaza niba ari amahoro kugeza ubwo uyu munsi atari yagera mu rugo kandi azi neza yuko yagiye buri muntu wagiye mu mihana akagenda akarara kandi afite urugo yakagombye kumenya ngo siko bwakeye mu rugo bumeze mute cyangwa se akanareba akavuga ati naraye kandi kuba naraye ibintu byari biteganyijwe ko ngomba kurara ariko noneho uyu munsi ukeye ndataha kare noneho rero kubera ko utazi ahantu ari ntabwo uri bumutekerereze urakomeza rwose ubaririza amakuru kugira ngo umenye aho aherereye niba ari muzima noneho inama ni ubuntu nzitangira ubuntu wihangane ntugire umujinya w'umuranduranzuzi ahubwo wowe ukomeze uwo umugabo uhagarare ku maguru yombi ushikame kandi uwo mugore ni uwawe ukomeze umenye amakuru y'aho aherereye ubundi turakomeza tujye tuganira naba mvuye hano ku kiganiro wambaza cyangwa se n'ejo ukangisha inama kuri iyi nimero ya 078 50974 79 inama ni ubuntu free none mukuru ubwo nyine ko dufate ku mpande z'abandi bantu asibe nanjye yego niba mfite iki kibazo n'umugabo mugenzi wanjye akaba afite ikibazo nk'iki urambwira ngo ise mu by'ukuri mungu ukuzuzanye buzaba ubuhe ni ukwihangana bizaza niyo mpamvu twaje hano kugira ngo dushakire hamwe umuti dufatikanye mu bitekerezo kandi turifuza no kujya tuza kuri tere duhuze ba bantu mufite ibibazo dusabe inzego z'ibanze twicare tuganire baduhereze sale dusigasire umuryango kuko umuryango ni uwacu igihugu ni icyacu ni ukuri nta byo kurangara ngo turebe hirya turebe hino ngo turebe inyuma twiyibagirwe oya reka twubake imiryango kuko umuryango mwiza ni wowe umugabo ugomba kugira uruhare rwo kuwushyira ku murongo amakosa abaho mugomba kumenya ko turi abantu
turi abantu buriya nawe ashobora gutekereza ukumva ibye ariko ndakwinginze ubu umugabo hagarare ku maguru yombi ukomeza umenye amakuru kandi uraca mu gikari turaje tukomeza tuvugane nzi ko biri bugende neza maze kubaka ingo zirenga ibihumbi n'ibihumbi n'urwaho rugiye kwiyongeraho kandi turi kumwe birumvikana kwihangana ni ngombwa nta muntu ushaka urugo atarukeneye yego ahubwo ibituruka inyuma yabyo ibi bituruka inyuma yabyo nibyo twaje hano kugira ngo tubirebere umuti ndetse ikindi cya mbere ufite ubumuntu ufite ubumuntu niyo mpamvu wagiye kubaririza imiryango yabo ariko ni na byiza yuko ubivuga ushobora no kwibwira ngo arahari wenda yagize ikibazo nabyo buryango agahanze umugenzi ukamenya agarutse cyangwa se yagiye ego ibyo byose tuzagenda tubyungukiranaho ibitekerezo ariko nakubwira ngo komeza ushikame kandi humura ndagufasha mitemi byo ariko rwose arakoze cyane tu niwavuze ngo dukome urusiyo n'ingasinge aho kari ku wundi karahandurika umeze nka agaho nyene kamuriho ko nagaho telefone irasona ikarangira arimo kuvuga atagaho kari ku wundi atako ntabwo byoroshye alo uwi alo mwiriwe neza mwiriweho muri bande muherereye he mwiriweho ntabwo uyu tubashije kumuvugana ariko turaza gusoma n'amamesaje ngo agaho kari kuwundi karahandura ariko n'iryo jambo yarasorejeho nyaboneka dufite n'ikibazo cy'abagore b'uyu munsi ntabwo wenda tuzaho uriya mudamu ari ariko si umugore usiga abana babiri umugabo aravuga ati byibuze yakagombye guhamagara mu gitondo akavuga ati nagize ikibazo kinini none telefone irasona ntayifata ni ikibazo aba bakobwa bacu turagira dute mwa bakobwa ababyeyi nimureka twiyubakira urugo turi ba mutima w'urugo tuba abagore babereye u Rwanda ntiduteshe agaciro wakadusubije uragiye warabyaye usize abana babiri uragiye urarucira rumi ariko nibamufatira mu cyuho bakamufunga ngo baramurenganije batubataye abana oya utabantu ukagira ikibazo birumvikana ariko ushobora gusanga ari aha mu zindi nzira mbi none kuki ari kwanga gufata telefone kuki uketse ko arizo nzira arimo none se kuki ari kwanga gufata telefone aho ni ikibazo gituruka rero kuki umugabo ni amaze ati ko umuntu ari he uwo ni umunsi wa kangahe amaze mbwira uwo ni umunsi wa kangahe ntabwo ariko bimeze gusa nanone ashobora kudafata telefoni baranayimwibye yahuye n'ikibazo burya umuntu wagiye koko umubaraje nanone gusa natwe bagore sinzi umugore arazinduka mu gitondo abana barwaye bwacya ubundi kugwengeza umwana uri umugore icyo mureka tukomurusiyo n'ingasiri umugore yakundaga abana be akabarambararaho akabanambaho burya ba mama bangaga no kudusiga kugira ngo bigende bite baturere dukuri uzi kubona umwana yararwaye bwacu umugore wambaye iribaya ariko uzi ko kera uri umugore usa neza wisiga ukaberwa umwana utamufata ukuboko ngo umujyane mu bantu ngo bamara kwa muganga ntuza abantu uko biriwe uri muri bride shower nk'uko babivuga wagiye kujya gushyingira wagiye ugumyeyo amajoro niwe wari kuza ukomangira umugabo wawe ukomangira abana nta kazi ufite ntukora ijoro mwaretse twasubira ku gicumbi cy'umuco mw'ababyeyi koko agore gukoma ingasire ugeze ku ngasiro niba reka dusubira ku gicumbi cyo uwe iriya nshuke y'imyaka ibiri azi ko yarayite ikibazo gikomeye uriya wampamagaraga njyewe uriya mugabo arambabaje ni ukuri uriya reba n'uriya wahamagaraga mbere wasigaranye akana k'imyaka ibiri uwo mugore wagiye agaheriyo uwo mugore ufashe ibintu akagenda ni iki kintu wagura umwana wabyaye akana kavuye mu kara kawe umwana ukamutwita ukagira ku mbugu y'uko umwana yari ukumva marabara yadashye ukamusiga ukagenda n'umwana w'imyaka ibiri mureke tureke kuba impiri twongere dusubire ku gicumbi cy'umuco nimuze twicare ku mpanuro tuganire tubwizanye ukuri uwo dusubije agaciro ko hari nawe yagiye umutekano akaba yarawudushakiye kubera iki tutakubahiriza inshingano zacu
ngo twicare tuvuge ngo umugabo akeneye ibi abana bakeneye ibi umugore n'abagabo navuga ati nange nk'umugabo nchinzwe ibi ngomba gukora ibi abana n'abanyu mwembi umugabo yoza abana basi namaye n'irwerera ataho ubwo bwa abantu b'inshuti zawe hanyuma ugende ariko ikibazo aho bantu kugaho agwa kare kondi karahanurika birababaje cyane rero nshuti bakunzi b'ikiganiro tuzubake ikiganiro cy'umuryango kije kureba impande zombi dukumira ibibazo bitaraba ubwicanyi butaraba aho ngaho mutuye nyaboneka wa mugabo we sigaho kwiyanduriza ibiganza byawe umugore ushobora kubona ko mudashibashije kubana ukanyonyomba ukagenda ukabibwira ubuyobozi cyangwa se ukaduhamagara turi tayari kuza mu rugo rwawe nge uzampamagare yego mfite abantu benshi nirwo ngendamo ariko uzampamagara umbwire utishanga ndi muri aka karere ndasumbirijwe ntabara cyangwa se nubona uri bwica umugore iryo joro uzazi wanjye nzagucumbikira aho kugira ngo ibiganza byawe bibarirwe ku rubanza rw'amaraso niba wumva ukeneye kwica uzagende wica ihene gerageza gushaka no kugira niyo karande da ukonora umujinya aya shaka no kugira niyo karande ukagenda kwica iyo hene niyo nkuko ariko kareka kwica umuntu mwaryama ariko nyuma y'ubuzima mwari muzi ko hari ubundi buzima kuzajya imbere y'Imana ubazwa umugore wawe wishe kuzajya imbere y'Imana ubazwa umugabo wateye icyuma umuguhe burero uhaye bari abana nimureke mwabagabo mureke ubugwari mwabagore mwe niba mushaka ko tuba bamutima w'urugo bukuri tureke kunaniza abagabo bacu umugore yarangwaga no gutakara umugabanyijwe mugabanyijwe gutese woroshye kuvugira hejuru tubizeho mworoshye mwebwe nyene na nigeze kukubaza ni gute umugabo ashobora kuba yicaye gutya agahaguruka gukubita umugore uruki ibyo ntabwo muri hase ngo yandi mbavuga ngo amoko bita ingume y'umujisha y'imana ngo singiye guhora muntu none si uriya mugore wo muri mirongo ingahe oya subiriramo iyo ndirimbo icyo yavugaga ni muri za mirongo inani ndirimba hako kantu gusa ejo bundi waraje ejo bundi waraje y'imama we mubite ingume y'umujisha y'imama singiye guhora muntu y'imama we ngo yaraje ngo amukubita ingume mu maso atavuze aravuga ngo singiye guhora muntu reka ikingiki tuki none wari kuvuga uti namwe ariko nimugabanye yego gusakuza koko hari ijwi ry'umudamu hari ijwi ry'umumama hari ijwi ry'umugore hari n'ijwi ry'umugabo hari n'ijwi ry'umugabo ariko uzi kubona umugabo nta bintu biryohere ubutaha tuzazana udufoto tw'imiryango itekanye burya nkunda kubona umuryango mwiza imbizi wenda ko bishobora kuba bindimo nkunda iyo umugabo n'umugore babana tuzatuzana imiryango n'amakupure atekanye dushyireho no kujya dusohoka mu mpera z'umwaka tugende oya urareba iyi foto urayizi urabona uyizi yavuyemo ni ifoto yanyu muri kugenda mu muhanda y'abantu babiri bari kuganira bari guseka uzi kubona umugore n'umugabo baganira baseka uzi kubona umugore abana bari imbere umugabo n'umugore bagenda inyuma baseka kaho nawe baze kubona iwawe ngo wishe umuntu uri kwiyamiye ngo hari ikindi kintu ushaka kuvuga buriya umugabo wese wenda ututeze amatwi yakagombye kumenya yuko hari amagambo Pawulo yavuze ngo uhereye none uwarongoye ntakitware nk'ingaragu yego umugabo cyangwa se musore niba urongoye ukaba umugabo uhindutse umugabo byarangiye ntabwo ukiri umusore ntabwo ukigenda uko abasore bagenda uragenda nk'abagabo abagabo bari kwambara amabodi bahengamye bagenda imbariga ingendo mvuga inkweto imeze nk'ururimi rw'inzoka ingendo mvuga ikindi nanone barashaka gusohokana udukobwa twana duto wenda icyo ingendo mvuga ikindi cya kabiri turabafite abagabo nabo niyo ngo iyo muntu iyo abantu bashyingiye ndabona bambaye impeta yego ni umubyeyi w'imyaka 40 nanjye nambaye impeta uretse ko wenda ndi hafi kuzuza 50 njye nyambaye mo imbere yego iyo umuntu ashyingiwe nicyo nshaka kuvuga ashyingiwe abashyingiwe
nigeze gukora umuti witwa shyingirwa ushyingiwe. Abashyingiwe. Gushyingirwa ni iki? Ni ukureka uko wari umeze ukajya uko utari umeze. Ni ukuvuka ubwa kabiri. Ukaba uko utari umeze. Uwo mugore wa mugore we ntuzongera kuraraho wararaga wa musore we ntuzongeraho ugiye kujya urara aho ugomba kurara utegetswe kurara. Wageze mu bubata. Wahindutse imbata ntabwo ukigenga. Siko bimeze? Icyo bita gushyingirwa. Yego. None rero icyo navugaga umuntu arashyingirwa yarageze agakomeza kwitwara nk'utakingiwe. Paul yaravuze ati nta musirikare wo kwitwara gisivili. Nta mugabo wo kwitwara nk'umusore. He. Tuntu ducupa tw'udupantaro tubabannye. Imyambarire wenda. Sanga hari umuntu rwose. Wenda nk'imyambarire nayo birashoboka. Wamureba ukabona. Ukibaza se ni umugabo. Ntabwo bivamo. Ni umusore. Uramureba kavuga kuti ibintu bijya. Hari n'amahame bibiliya inavuga yuko hari nk'iminsi umugabo atagombaga kujya gutabara mu gihe yarongoye. Yego. Nk'umwaka wa mbere ubanza cyane cyane mu gihugu mu Bisirayeli nk'umwaka ubanza uwo musore ntiyatabaraga. Hari iminsi igera kuri 40 yo kunezeza uwo mwashyingiranywe ntaho mujya bwa bukene wenda ubwo buraza kuzamo. Bagombaga kumara iminsi 40 murebana kana ko muje mukina iminsi 40 ikarangira ariko sibaze ndinjiye wasoma oya ibaze ndinjiye saa 8 uraryamye urajura afunguye zijo ko ndeba nabi ko ni njyewe winjiye ngo ninde ubaze undi ni njyewe ubivuga umugore cyangwa umugabo umugore urinjiye saa 8 yego zijo yego nkaza nkasanga uvuye ubwo nyine mvuye muri anniversaire za bright shower zaki saa 8 zijo iyo ni ka yabaye ngo yaraje arakomanga ati ko ndeba nabi ndati umuntu ashaka kubwira gutyo ufungwiza usaba bigenza gute akubaza nti ko ndeba nabi buryo ikibazo ntago amaso uzi icyo yakoze yaramwikoreye arafunga igira mu buriri araryama undi ngo aho kuryama ndafungura wowe ntabwo uzi ko baduhaye uringanire rubwuzuzanye atangira gutonga wese wajya kugenda kera ugataha undi shwenda nanga gasuzuguro kawe ko mvuga ko unyumva ari bona mwica aho ababyeyi mwe nimureke irigwingira muri ihangana twafashe hirya no hino ariko dufite ibyigisho biraza bikurikirana ku murongo umugore yari mutima w'urugo akamenya uko umwana yariye kwihangana akamenya uko umwana yaryamye akamenya uko amakuru y'umugabo uko yiriwe aho ndi kuvuga ku ruhande rw'umugore yego bibirika bango abumboza akanwa ke ubwenge ni neza wagiye kuvuga hari abantu bapfa kuvuga atabanje gutekereza niba iyo jambo agiye kuvuga ririmo ubwenge banza wumve niba ijambo ugiye gusohora mu kanwa kawe iryo jambo rifite ubwenge ubwenge bukomeretse ubwenge ni ikindi kintu nshagaza yego kuko nta muntu ushobora gusohora ijambo ririmo ubwenge ngo akubitwe ntabwo ibyo bishoboka noneho umugore akabyuka akamenya iby'urugo umugabo nawe akabyuka akamenya iby'urugo ibyiza dushaka ku bagabo nabo barabishaka ibyiza abagabo bashaka natwe bagore turabishaka ni mpanguye bashaka ko nkubembereza gufata neza ngira wowe utabima tugomba kubihana ariko noneho ku bw'ingeso yawe yakunaniye nshobora kukubahirwa nifuta nkubita ukabutandaza ku nkeke iyo ni ingeso nshobora kugizareba abanyiganirizaho nabasha kwisporta nkayigumana sibyo yego noneho rero wowe uravuga uti kuvugana ineza kuvugana ubwenge hari imvugo y'umudamu izo mvugo zo kuvugana ubwenge zo kuvugana ineza abantu benshi byarabajabutse rikaba ariko mbivuga umuntu uramubwira neza ahubwo wagahita azambuka akavuga nabi indoro yonyine utiriwe uvuga ikwereka umuntu uwo ari we ariko buriya uko umudamu hari umugabo twigeze kuvugana aravuga ngo abantu bapfiriye mu burere
kirakintu nacyo mvuga hariya mu mizi muri biriya biganiro dufite ariko buriya ushobora kwigana nabarezwe erega wenda nubwo ntawo rero wabonye bitewe n'impamvu runaka ariko uri umuntu z'ubwenge uri umuntu ushobora gushyira mu gaciro erega turibiremwa muntu turabana hari ikintu cyo gutekereza ntiwasinze ntiwanyweye inzoga ntiwanyweye ibiyobyabwenge kuki utukana kuki uvuga amagambo adafite ubwenge kandi uri umubyeyi ni ikibazo ariko hari n'abagabo batukana ari n'abagore batukana nabo babaho ariko burya umugabo ashobora gutukana ijambo rye rikoroshywa na wa mutima w'urugo kuki wamwize mutima w'urugo ariko mutima w'urugo yego nuko ni ibintu byinshi bikubiye muri mutima w'umugabo witwaga ngo nabari wari umukire ukira ariko ngo w'ikigoryi gute yari afite ibintu by'ubutunzi byinshi cyane ngo yari ikigoryi Dawidi aza gusonza n'abagaragu be n'amafarashi ye y'intambara aravuga ati ariko uriya mugabo witwa nabari amwoherereza abagaragu ngo namufungurire n'abaravuga ati icyo kintu cyitwa Dawidi ngo abagaragu benshi bacitse bashebuja muri iyi minsi Dawidi aravuga ati iri joro n'iriki hari umuhungu wa nabari cyangwa ukomoka kuri nabari usigaye imana ibimpore ndetse bikabije ariko umugore wa nabari yitwaga bigayire ngo yaraze ubwenge yaraze ubwenge yarokoye umugabo yafashe ibyo kurya afata amavuta afata divayi afata amaturo ibyo Dawidi yashakaga ari arahambira ku ndogobe n'abagaragu be aragenda abwira abitura Dawidi ati uri umuntu w'Imana mubyeyi ntukanduze akaboko kawe ku muntu w'ikigoryi ati nabari niryo zina rye imvugo yakoresheje yatumye Dawidi atuba amurura kita gucubara mu avana umuriro wari butwike kwa nabari arawuhoje bitewe ni nabari yaje wa mugore wagize ubwenge mu kuvuga nabari yaje no gupfa Dawidi arongora bigayire ariko yari umugore w'umunyabwenge uzasanga abagore benshi b'abanyabwenge baragiye barokora imiryango umugabo akaza yasinze yameze gutya bagashyira hariya bagakuramo inkweto bagahanagura bakaryamisha bugacya ari amahoro ariko se arakomanga era y'amajoro yawe anayahaze ngo se biragenda bite umwe yasinze n'undi nawe arasinze oya ntari bunakingure ararukinguza umugeri narukinguza umugeri rukagwa imbere ari bugu umuntu ubwo barasinze bose ari babiri kandi we ntibasanze umwe yasinze inzoka undasinze umujinya n'agahinda biragenda bite kandi ntazi ko wasinze nta bwenge afite ntabwo hakeneye rero hakeneye ubwenge reka n'abantu n'ibisunga imana basenge no gusenga birakenewe kuko imana iduha ubwenge imana iduha kwihangana imana iduha ubushishozi umwana w'umuntu atabasha kubona ikaguha kwihangana no gukomera urugo rwiza n'ukuri n'ijuru rito ariko biradusaba kubakira ku rutare tukareka gushyira ingo zacu ku musenyi tukareka ba bantu batuza mu matwi tukareka kutanyurwa n'ibyo tudafite uzi umuntu utanyurwa impamvu rero nakunze kwibanda cyane ku badamu abadamu bafite ubushobozi bafite imbaraga kandi zitari ibigango yego hari imbaraga mufite zitari ibigango ziva mu ijwi haleluya ziva mu ijwi umuntu umwe mu Faransa umwe yaravuze ngo ikire ngo igitsina gabo cyose ngo gicikire intege imbere y'umugore gicikire intege ese wa mudamu gerageza guca intege ngo gusubizanye neza bihoshobora uburakari gusubiza umuntu ashobora kuza hari umuntu umwe ngo wagize atya ngo umugabo we yahoraga buri gihe yakwinjira kingura wowe ujya mu nzu tubatse nkande fungura vuba cyangwa nze nkwereke afungura sha mbona ni bongo temba ni chupa fungura kamwe n'umuheto abone chumo sha ubwo akaza kinjira mu nzu hato umutinya gukingura kuki ubu watinze gukingura runyeye ariko ninda gukingura araho nagutumye wavuye muri izo ndaya zawe no muri ubwo buyoga wasinze umeze gutyo genda hoshe ubucatse nagusora kujugunya hanze
inshize amajigo izamatwi inkoni imigeri inda zavagamo buri munsi abana hari ibintu byitwaga ibikarayi urabizi ibikarayi ndakize nta mwana we wavukaga kitaramutemye mu mutwe ngo bose babaga baragiye babigwamo ya mukubita umugera muteruye akabaraguye nta kindi cyabayeho ngo aragiye cyaje kumuntu aramubwira ati rero giye kuguha umuti giye kuguha umuti umugabo wawe baramuroze ntuzongere kuvuga uyu muti uri mu kanwa kazica amahirwe abayikoje hirya yarafite utuzi tw'isoko yashyize aho ngaho mu kibindi aragenda afite agakombe aradaha ashyira mu gacupa atakira ucyumva avuga ati fungura kavuna umuheto usomeho ujundike nyirarunaka mugore mwiza mugore nkunda nishakiye fungura kavuna umuheto burya abagabo bakera bagukubitaga bakubyinirira ntabwo gukubita umugore reka kera byabaga ari uko umwana mureke usome baraje rinji yarafunguye kutavuga ngo akamureba udakitotomba nyiraho bakajya kuryama abona umunsi wa mbere nta mujiguye umunsi wa kabiri nta mukojeje mu rushye wa mutura kota yarangiraga amazi ajyana andi mu gihe rero amaze kubona ko atagikubitwa amaze kugarura umuntu akabirika amaze kugaruka uburyo umugore ukubitwa ntashyira amaraso ku mubiri ntabwo byashoboka guhera umuntu ukubita umugore mana nanga umugabo ukubita umugore nanga umugore ukubita umugabo nanga umugore uvugira hejuru nanga umugore utagira ibanga ry'umugabo umugabo niba ari umunyantege nke hariya mu ikambere akaba nta bushobozi afite ni ngombwa kujya kumubwira abantu ngo umugabo wanjye ntabwo gashoboye duce umurongo kuri iri jambo ngo abomboza akanwa ke ubwenge umugore w'umutima ninde wamubona ko muri zaburi Dawidi yavuze abomboza akanwa ke ubwenge nujya kubumbura umunwa ujye ubanza utekereza iri jambo rivuga uti yanyica yankubita akankome erega ijisho nawe warigura intinyo amenyo amenyo nubwo yaguze ariko nta artificial ijisho washyize ngo nta artificial ubura kandi bibiri rabango ubwo ubuzungu bwana wanjye nubura ubwenge imana izakureka umurinde ingeso mbi azarinda akura atavuye muri iyo nzira wamutoje ariko dufite ikibazo gikomeye uyu munsi wa none umwana ajya hariya ngo ni uburenganzira ngo ni liberite ngo ni iki ntabwo bibujije ko uririnda kumukomeretsa ariko mwigize hino umuganirize umuganiriza umubwira uti no ntabwo ari bibi ntabwo bino bintu ari byo akantu k'akanyafu gatoya katuko kabunuti no ntuzongere gukubita akantu gakuze imyaka irindwi imyaka itanu imyaka ine fata akanyafu kukabunuti ntuzongere ni bibi urumva nawe ureke guhana nk'uwice ukumva ngo hari ababyeyi bagendaga agakandagira ku mwana ngo yanyaye ku buriri twese nta rutaranyaye ku buriri umwana iyo akura hari ibyiciro agenda avaho nabyo tuzabigeraho tugende tubizamura ariko iryo jambo dushyizeho akarongo umugore w'umunyabwenge abumbuza akanwa ke ubwenge icyo rwose ahandi biri ngo ijambo ryizihiye rivuzwe mu gihe cyiza ngo rimeze nk'amatunda y'izahabu ari ku mbehe y'ifeza burya amagambo niyo atera urugomo ese umuntu aje amagambo mabi ateza urugomo amagambo meza ateza umunezero acubya uburakari akanacubya uburakari agacubya uburakari wenda twari ku badamu tuzajya turagaruka no ku bagabo cyangwa tuzajya ejo turakomeza turebe ese mu by'ukuri umugore w'umutima ni muntu ki hari ibintu byinshi ubu twafashe ku mpande zombi ndabona amasaha asa nk'ayagereje tugiye gusomaho mesaje nkeya twakiriweho n'abantu nibura babiri ariko ikintu mbona kigaragara ni uko tuzagenda dukora ku mpande zombi tukareba umuco ni iki ese umuryango ni iki ese umuryango dukeneye uyu munsi ni uwo gufata umuco twawuhuza n'iterambere yego ese icyo dusabwa ni iki ni ukuri umugore yarangwaga n'ubupfura umugabo akarangwa n'ubupfura n'ubumuntu umugabo akarangwa no gutuza no kwiyubaha mu bandi ugasanga umuntu ararangwa n'isuku arakaraba umuntu akarangwa no kwambara neza si amafaranga ukaraba ugasa neza si amafaranga ni amazi tuvoma hariya ibi bintu bavuga ngo biterwa n'ubukene ahantu hari urukundo rwa rundi wahereyeho nubwo byamera nta kibazo cyane
ushobora kuza hangaha mu rugo ari wanje n'ubugiro ndi kuguha turi abakene babandi bo hasi abana babagiye bihagarika ari ku rukundo umugabo n'umugore bakundana ntabwo babibona bose bafatikanya kubikora wari wajya gusura ahantu mu muryango bakarwana uhari cyangwa bagatukana uharaye urumushyitsi yewe haraho njanje urumushyitsi uravuga uti sirarangi ekereza kujya kubayeho yuretse ko je bitashoboka ko nahara muri hangana muri hangana ndabona batangira gutongana saa 8 zindi nako byashoboka ndahita akabiga ngo gasegwa nkake ubwo se rwo rwa ruraha najya kuraha kubayeho se wari wajya gusura umuryango bagatongana uhari umugabo umwe nawe uramuzi yagiye ahantu kumba umugabo yari afitanye n'umugore w'amakimbirane baragenda umugabo aramubwira ati rero ati ngwino tutahe tujye mu rugo dusangire tubone dusubire mu mirimo bari barimo baratahanye bagezeyo umugore aragabura uwo mugabo rero wowe nk'uko nagutwara ndi umugabo nkakujyana iwanjye ukaza ukarye nkatangira kubwira umugore wanjye nti ibyo hari umunyu wumvamo mbaza wowe ishuro ya mbere urabuze ishuri akarangira ati ibiryo hari umunyu wumvamo runa ati ndi ndumva urimo aba mukubise urushyi rw'umuriro ati woza kuvuga ko umunyu urimo mu rugo rwanjye ubundi wowe wabiteye waruzi mbibarize iki waruzi mbibarize iki imirwano y'umugore n'umugabo iratangiye ariko wa mushyitsi nawe urushyi yagize ate yarurije hari abantu badafite uburere hari abantu badafite umuco ubundi abantu batonganaga abantu bagiye ariko ibibazo nk'uwo muntu ugaragarije ubwo n'empore n'indisipurine ubwo bw'empore bwiwe kubura umuco no kubura uburere nta burere ubwo burere bwe agaragaje ku mbere y'umushyitsi nta burere urumva yaje avuga ati umugabo nkubese urushya rucaniriye ati nane nta neri ko bitatu kano umugabo w'umunyacyubahiro umunyacyubahiro bakubise urushya ndavuga nti wari wajya noneho rero biriya bavuga ngo ni ubukene butera ngo ubwicanye ngo cyangwa iki usanga ibisorori biterekeranyije inyama amafiriti bigi umuntu ntibabirye umuntu ukunda wari wajya mu muryango w'abakene nyakujya bagira urukundo abakene noneho ku buryo ureba ukuntu utuntu twabo dukeya turi ku murongo ariho biva ngo duke twineza ngo turusha byinshi biri mu munabi ugasanga hari umuryango nabayemo turi kugera ku musozo yego tuzavuga ubutaha warumvikanaga wari umuryango mwiza cyane cyane ariko kandi nta butunzi bwinshi babaga bafite imana izabahe iherezo ryiza imana ishimwe tugera ku musozo mu kiganiro cy'umuryango tuzubake turi kumwe n'umutumirwa uyu mugabo mureba n'umugabo ukuze Yeremiya uri mu myaka 50 akaba ari umujyanama ku buzima ndetse n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi nk'inararibonye ndetse akaba n'umukozi w'Imana rero tukaba turakomezanya muri iyi minsi tuzabazanana n'abandi batumirwa ariko intego niyo kongera gusigasira umuryango nshuti bakundwa b'ikiganiro cy'umuryango tuzubake kuri BTN nababwira ngo ukeneye kwandika kuri message cyangwa se kuri WhatsApp wakwandika kuri 0785947979 cyangwa se ukatugisha inama n'ubuntu nawe ufite ayo makimbirane wa mugore we nawe wa mugabo we ndetse nawe wa mukobwa we wahuye n'ihohoterwa ndetse nawe mwana ukabutabasha kubona uburyo bivuga uzace mu gikaru mpamagare kuri iyi nimero n'ukuri ndi tayari gutanga uwo musada wo kubaka igihugu cyanjye nawe nakubwira ngo ngwino dufatikanye n'abandi mwese turi kumwe ku rubuga groupe umuryango mwiza namwe mugira amahoro y'Imana abari kuri Life Progress kona namwe mugira amahoro y'Imana ariko tugera ku musozo ku bantu bumvise ikiganiro twatanze twakoze ku mpande zombi ariko hari uburyo twateguye uburyo uriya mugabo n'uriya mugore bazahura uburyo bazabyara bazatunga bagatunganirwa tugaragaze n'ibimenyetso bigaragaza mu gutandukana tugaragaze ibimenyetso bishobora gutuma abantu bongera bakiyunga bagasubirana turebe ingaruka zigaruka ku muryango mu gihe umugore yagiye turebe uburyo kwahukana hari abo byagiriraga umumaro kurusha kwicana
ibyo bintu byose turabifite twarabiteguye niyo mpamvu twakose impande zombi muri introduction turebera hamwe ese umuryango w'uyu munsi uhagaze ese twahuza gute n'iterambere ry'uyu munsi reka twakire rero abantu babiri maze dusome na message eshatu tugera ku musozo nkubwira ngo nyaboneka sigaho kuba wakwicwa mwashakanye byaba ari ikibazo gikomeye reka twakire uyu mwiriwe neza gabanya televiziyo yawe ntabwo wakumva ibintu bibiri ngo bikunde muzehe halo mwiriweho mwiriwe neza witwa nduherereye he Vianney nimereriye mu Bugesera ndasa ku ntego Vianney ukurikije ukumvise ikiganiro Ikiganiro cyanyu ni cyiza cyane cyatumye tutaryama rwose cyane ibyo bihoraho yego yego kuko muri kuba ku muryango cyane hari abantu batubakwimiriye ingo zabo neza kandi rwose bakwiye kujya bareba televiziyo BTN TV urakoze cyane mu muryango wawe bimeze neza muryango wanjye ntabwo bimeze neza ariko nanjye hari igihe hazamo tutotsi ariko mbasha kutuganiraho n'umugore kujya mutuganiraho no kuri nahabwije azabasha kwihangana wese kuki utahabwije utari mu kazi harya mba nagiye mu kazi nakoreye nk'ahantu kure communication nicyo kintu cya mbere ujye umuhamagara umubwire uti kandi burya gutegura umugore ni mu rukerera mu rukerera nibwo iyo gahunda irangiye nibwo uganiriza umugore uti mugore mwiza mugore nkunda uyu munsi nshobora kugira akazi kenshi naza ntinze yego bizagenda neza tukira tukabiganiraho yego ariko icyifuzo cyanjye nashaka kubabwira ni uko hari umugabo watanze icyifuzo cy'ukuntu umugore we yagiye akaba yaramuze uriya rwose turi buze kubikomezanyaho rwose yaciye mu gikari umugore rwose mumushake nk'ababyeyi namwe mumugire inama mushaka mumubwire umwaka ugiye kujya mutubwira n'abagore nk'abaya mukajya mubafata nimero zabo mukajya mubahamagara aho bagiye oya rwose ibyo ndabyemere ijana ku ijana ndi buze kuwa kabiri nzaza mbahereza igisubizo cyavuyemo kuko uriya mugabo yambabaje cyane kandi uwo muntu arakoze cyane ya nimero zuriya muntu tuzamuhamagare urakoze cyane inshuti yanjye arakoze cyane uyu mushuti wacu mu Bugesera ati ni ukuri ati nyaboneka rwose uriya mugore muzamukurikira noneho yageze ati umugore wanjye reka dusome izi message ebyiri umugore wanjye amaze umwaka ntaza aho ari nagiye iwabo ndamubura mungire inama mureke guturugo niharere imana ikarongi gicumbirwa miko musabire nukuri undi uyu nawe yagize ati ndi David ku Gisozi twamagane amakimbirane urakoze cyane uyu nawe ati mwadukoreye umutipe imana ibaho umugisha uyu nawe aragira ati hero shangazi na Yeremia muduhaye ikiganiro cyiza turifuza ko ubutaha muzaduha amasaha arambuye urakoze cyane nawe uyu nawe ngo kubura umuco ni ikibazo none se y'ibibazo byazaga ababyeyi baragihagurukiraga natwe twaje kugira ngo tugihagurukire reka twakire uyu ku murongo wacu mwiriwe neza mwiriweho mwiriwe ni amahoro muherereye he muherereye Kimironko yego nitwa nde nitwa Makurata yego makura ikiganiro wagikurikiye nabakurikiranye ikiganiro cyanyu nagikunze nanjye ndi umubyeyi ndubatse yego ariko ndabinginze ni ukuri musesengura mubwire abana bato b'ubu mubabwire ikinyarwanda kimbitse basubire ku muco wo kubaha basubire ku muco w'ikinyarwanda abantu bongere basubire mu kinyarwanda cyiza yego bubahane yego nubwo byakwanga bagoragoze abo bana nabi imyaka ingahe imakura babaga nk'ibanga ry'urugo yego babaga nk'ibanga ry'urugo abantu bakagira ibanga nabwo nabera ngo de
nukuri rwose abo niba abana bashaka kigeze kubaka ageze igihe cyo kubaka mpamvu mwita umwana nuko wenda hari abubaka mbaruta yego nabyumvise rwose urakoze cyane reka tuzakomezanye kuwa kabiri ibitekerezo byanyu n'inyamibwa kandi nzi neza yuko ibintu biraza kujya ku murongo aho muherereye rero tuzaducishamo tubabwire akarere turi buze guhuramo n'abafite ibibazo by'amakimbirane tubishyire ku murongo reka twakire n'uyu wiyano tugera ku musozo rero mwari kumwe na Shangazi Jane mu kiganiro cy'umuryango tuzubake inyaboneka murumva ko abantu benshi bakomeje gutakamba bati nimusubize abantu ku gicumbi cy'umuco natubwacu twisubizeho ntabwo ari ngombwa turabireba twese biri gucika murabireba twisingira iby'amahanga ngo twibagirwe iby'iwacu kongere dusubire mu kuvuga neza mu kuvugana neza mu kugira ubwenge mu byo tuvuga mu byo dukora mu kubahana mu kugira ubumuntu mu gusigasira urukundo kubashakanye ikende amakimbirane mu muryango ntagazabura kubaho ntabwo azabura ntabwo ashobora kubaho umuryango utagira amakimbirane n'ashoboka ahubwo amakimbirane ntabwo ari cyo kigomba gusenya umuryango amakimbirane agomba kuza akarangira hagakomeza umubano kugira amakimbirane ntiyagagombye kubaho ntabwo ibyo bishoboka kuko buri umuntu ntabwo ibyo byaho ntabwo bishoboka ariko ntabwo ashobora kuba matoya cyangwa manini yego ariko ntabwo oya hari amakimbirane hari no gushwana ku kibazo runaka cyabaye amakimbirane ni ikintu kikororo gihora gikuruye oya gihora kigaruka ubutaka twaravutse tubuvukamo twongera tukabusubiramo wowe wica umuntu nawe ejo uzapfa ntabwo uzatura ku isi nk'umusozi wowe ufite iyo mico mibi itari myiza nakubwira ngo subira ku gicumbi cy'umuco ngwino tuguhanure hari abasaza dufite batari hano tuzatubazana mu kiganiro hari ababyeyi dufite batandukanye bazajya bagenda babaganiriza ntugire ngo nuko hari izindi ngo zitameze neza zirahari ntabwo urugo rwawe ni nk'agatonyanga mu nyanja imiryango myiza irahari n'imiryango mibi irahari ikizanye hano njyewe nawe n'abandi tuzazana ni ukugira ngo tuganirize iyo miryango mibi nakugira inama weho mugabo nawe mugore hindura kandi hinduka waba ku mugabo cyangwa ku mugore ugire ururimi ruvugana ubwenge yego ubumbura kanwa uvuga ibikwiriye kuvugwa wivugishwa urinde ariko uze kugira ngo umuntu ajye kumena amabanga yo mu buriri wivugishwa ngo njyewe ng'umugabo wanjye wivugishwa n'umujinya amabanga y'uburiri kirazira amabanga y'umugabo wawe ibi intege nke z'umugabo wawe nta muntu ukeneye kuzumva wa mugabo intege nke z'umugore wawe nta ukeneye kubyumva intege nke z'abana bawe nta fata uwo muryango wawe ubungabunga usigasire kandi umuntu natangira kuvuga nawe wirinde kuvugira hejuru oya bari abo ku gasozi bo hanze natangira kukubwira intege nke z'umugore wawe cyangwa z'umugore wawe umwima amatwi mwima amatwi hari ibintu byinshi byo kuganira hari indirimbo yatangiye mu kiganiro tugera ku musozo ngo hari ibikomere by'amateka mabi ngo hari ibikomere ngo by'umuryango dusoza bagiye kuyidushyirira mu gatoya cyane turagenda irimo ngo hari ibikomere twatewe n'urubyaro abana b'uyu munsi baracumuza uzi kugira ngo uvuge ngo ugiye gushyingira narabyaye Yeremiya ngwino ufashe uburiza bwanjye bugiye gushyingirwa nigugeza yo uraruvuyeyo urumva utagiye kuntera puresha njye mubyeyi ufate umuhungu wawe utigiye gushyingira muri tumara kuhafata umugore yarananiye sanga umuhungu wawe ari iwawe none se urugo rwa rusigiye ndati naranamusigiye narigiye nimureke tujye abantu b'abagabo bafite ukuri ku rurimi bafite ukuri ku mutima bambaye ubumuntu biyoroshe urukundo urugo rwacu ruzagenda neza kurushaho twivuga ngo ubuyobozi bwacu budushakira amahoro n'umutekano ubuzaze kudushakira n'uwo mu buriri ngo buzaze kudushakira n'uwiwacu aho iwacu mu muryango aha mu ngo tujye inama dusengere umugozi umwe turebe ibitagenda umpamagare inze niba afite ubushobozi inze nkugereho twicare tuganire ntabwo ari weho wa mbere bibayeho si nawe wa nyuma igikemura amakimbirane si ukwica igikemura amakimbirane si uguhunga umuryango wawe uri umuntu w'umugabo icya mbere irinde kuba ikigwari wirinde kwitwa umugabo yabaye ikigwari ubundi bijya bivugika ukabona ko bigayitse umuntu ngo yabaye imbwa ngo yataye urugo ngo yishe umugore ugaragara nk'ugayitse umugabo nyawe uba umugore uri kumfite se umugabo wawe mu rugo muganiye
umenye ibyo umugabo wawe akunda umenye ibyo umugore wawe akunda ni ntambara ntambara ni ntambara buriya niyo mpamvu bibi yavuze ngo umusore ntake umugabo ntakitware nk'umusore n'umusirikare ntakitware nk'umusivile none se ubu najya kwambara kantu gacimbuye uko tubyara niko sinabishobora ahubwo bariya bafite ibindi bagamije nabo tuzagenda tubageraho wewe ugiye kwambara gafunga myambi nakambara biragenda nakambara biragenda mu kibuzi neza uramubwira ati ndareka shari wanjye mugabo kwarurimi wavuze wambaye neza akudekora kugira ati wambaye neza nubwo wambaye n'abatakuze n'ibi ni biki wambaye mu kajya ngo ariko nubona bitsimbarayeho mwihore utwaza gake ereka guhana ntaguhanira uwo mwanya utwaza gakeye uko ibiganiro byanyu bigenda bigenda neza hari ibiganiro nzababwira iyo urugo rwubatswe neza hari akanyamuneza mu rugo umugore yita ku mugabo akamenya inda ye mu gihe uzabona inda yawe itakitabwaho nawe ukabona ntacyo wamufasha mu byo akunda bisha manene hari ibitameze neza mu rugo bagabo nimugira ubwenge bwo gusuzuma imiryango mu rugo aho utuye aho iwawe uwo mugore wawe umuganiriza umenye reka hari ibintu dufite ingeso zatunaniye kwa mugani wa Paul ati kubwi inda zanyu zabananiye ariko icyo kintu cy'ingeso zananiranye hari ubuhurangengo tuzagitangaho niba umuntu ingeso zabonaniro uramureka umutware muri izo ngeso zamunaniye none wamugira ute uramugira gute erega ngewe ni nsenya niza gushaka wenda sanga umeze nk'uwo nasize ikindi oya urumva icyo kintu nkubwiye nshobora kureka ubugu nigufwa nkazana urimira bunguri bariya bantu taye aho ugiye kubyara ntabwo ugiye kubyara abamarayika bavuye mu ijuru naho ugiye gusama utwite ubyara abana basa na babandi wasize ikindi nibyo mpamvu sinkubwira ngo ihambire aho kugira ngo wice umuntu ni mu divorce aho kugira ngo wice umuntu umwe nabi intwari cyangwa hari hari niba ari umugani niba ari agatekerezo ntaga ni ntuza ni ijambo nigeze kumva rivuga ngo buri mugabo wese aba avuga ati iyo anza kurongo iyo mba nararongoye nyirakanaka biba bimeze neza kwicuza wenda ko wazanye Mariya cyangwa se wari kuzana Jeanne cyangwa ukavuga uti iyo nzana uriya ibintu biba bimeze neza ariko n'ubu ufite nawe arari oya nicyo ubu ufite icyo gitekerezo nubwo ngubwo iyo uri kumwe na Jeanne nubwo bumeze gutyo iyo bumeze gutyo uvuga uti iyo nzana Margarita nibwo biba ari sawa nuko bimeze hari ibintu byinshi tuzagira turi uwo rero ufite ni impano Imana yaguhaye gerageza kuyibungabunga kugira ngo imurambane murambane ayo makimbirane naza nk'uko wabivuze mutongane noza yaravuze Yosefu yabwiye benyine nyina ati nimucunjomerana nimukamarana nimucunjomerana mwe kumarana mwimarana ngo mwicane mutongane birangire ejo mukomeze nuko bimeze reka abantu babaho ku isi ntabwo abantu babaho nk'impyisi cyangwa nk'ibikoko abantu ni abantu turabashimiye rero mu kiganiro twagiranye kandi twabanye neza dufite mesaje nyinshi kuri WhatsApp ndetse no kuri mesaje turakomeza tubasubiza uko iminsi irakomeza kugenda yicuma ariko mu rugendo dufite rw'ikiganiro mu muryango cy'umuryango tuzubake twubake iyo miryango yacu izo ngo zacu ziteganya kurushinga dufite ibintu byinshi cyane kandi bizagirira umumaro umuryango ariko tunahaguruka twajya kuri tere mu kuganira na y'amakimbirane afite icyo kibazo hari byinshi tuzungura naho turebe niba koko ari ubukene mufite tubiganireho turebe niba ari ikibazo cya gahunda porogaramu itameze neza warabuze icyo kambere yego tuzagikemura dushobora kubabwira ukuntu ikaramu bayandikisha tuzagikemura ma uburyo izamuka bagaheta ngo ndazamura nkamanuriraho ngaheta ngashyiraho akadomo iyi ntiyuzuye abona amasomo yawe abantu ndazamura nkamanuriraho nkazamuriramo oya ndazamura nkamanuriraho ngaheta ngashyiraho akadomo iyo ni i ni ibanza aha abona bo rero tubashonje bahishiwe naho hari icyo tuzabagenera ndetse na babandi bagiye kujya mu rushako mwitondere urushako bakobwa murebe ishitamba ngo ubonye amafaranga uri rukanse itondere gacya ari amafaranga se wayakoreye abahukana banza witonde abahukana namwe mugire ngo banza uhabwe amasomo witongana n'umugabo ngo uhite ushaka inzu ikodeshwa ujye muri geto
kandi nugeramo n'undi bagutahireho abandi cyera umuntu ya oya oya witaruka noza hano muri ghetto none se ubwo ubushaka y'icyundi abandi bagabo baze bagusange kandi uhunze uhunze umugabo uvuga ko aguca inyuma nawe ugiyemo utangiye kumuca inyuma cyane ibyo byose nibyo shangazi tuje gukora cyane mu kiganiro cyacu rero ndabashimiye cyane mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha ituruka ku Iteka mugire impagarike n'ubugingo nyaboneka mugabo nawe mugore ufite uburakari imucirane bugufi musaba n'imbabazi niba wari ufite ikiganza uyu munsi kiri bukore amaraso bihagarare mu izina rya Yesu niba ufite uburakari bw'indenga kamere wumva ibwiyahure bihagarare mu izina rya Yesu ubugingo bwawe ntiburimbuke aka kanya ngo bujye mu gitabo cy'urupfu ahubwo bujye mu gitabo cy'ubugingo rero ndabashimiye cyane mukomeze mugira amahoro y'Imana kuko twakomeje kwibanda amwizina rya Yesu gusa kugirwa ko hari n'abavandimwe bari kubijya mu nzira amazani yego kugira ngo nabo Imana ibafashe nabo Imana ibafashe kandi ikomeze iborohereze yego ngo saa 7 kugeza saa 7 tuzasaba ubuyobozi bwa PTN turebe ko bwatwongereraho andi masaha cyangwa se undi munsi ugire amahoro y'Imana kandi gitondo cyiza urakoze cyane nawe Imana iguhe umugisha ku bitekerezo byawe ndetse n'inama utanze. Bye bye.